Umugambi wabo bakinye wari ugiye kuba warangira. Nibwo ariko bahise bikomeza, baravuga ngo tugomba kugenda twigize sérieux kugira ngo atagomba kuba yadukeka. Nibwo uyu musore wacu ngo ni Morgan yahise areba uyu mukobwa ngo ni Niki, ndetse abwira na Babu kugira ngo abe aribo bagenda, kuko yangaga ko abandi bakozi baza bakaba bamenya ibibazo bihari, ndetse bakagenda bajujura bavuga ubugambo hirya no hino. Nibwo yahise abazana hariya mu biro, ariko Samu mwumvise ko yahise amubaza ati: "Ko nagutumye abakozi bose, none mukaba muje muri mwenyine, nimwe mukora hano muri iyi kampani mwenyine?" Ariko ngira ngo mwumvishe ko Morgan yahise amubwira ati: "Abandi nabonye bari mu kazi gakomeye cyane, niyo mpamvu nahise mpitamo kuzana abangaba kugira ngo ibyo turaganiraho tubashe kuba twabiganiraho, maze tuze no kubibwira abandi bose bari mu kazi." Ariko mwabonye ko Samu yahise avuga ati: "Ntaribi, ngaho reka tube twabiganiraho." Nibwo yababazaga niba bazi umuntu waba waramuroze, ariko mwumvise ko Morgan yitanguranwaga akavuga ko uriya mukozi watekaga icyayi ari we waba warashize uburozi mu cyayi, ndetse mwumvise ko nawe yavugaga ko yarwaye mu nda, mu gihe boss we Samu nawe yari yarwaye. Ariko ngira ngo aya yari amacyo, kuko yabeshaga, nta n'ikibazo yigeze agira, ahubwo twe turabizi neza ko ari we waroze uyu mubosi we ngo ni Samu. Ariko mwumvaga ko kugira ngo yifatanye nawe amwereke ko yigeze kurwaraho, ko kiriya cyayi nawe cyamukozeho, yamubwiye ko nawe yarwaye akajya kunywa imibirizi, mbese ngo we ntiyirembesha cyane kugira ngo akazi kataba karimo gupfa. Ese ibi bintu bizaba byagenda bite igihe Samu azaba yamenye ko uyu Morgan ari we ubiri inyuma ibyo kuba yarahawe uburozi muri kiriya cyayi? Ndetse mwarabibonye, kiriya cyayi bari barimo gusangira, mwabonye ko Samu yari arimo kubyibuka ko bari barimo kugisangira, ndetse Morgan yari arimo kumubwira ati: "Iki cyayi reka tukinywe tukimaremo." Ariko se muratekereza Samu azabasha kuba yamenya ko Morgan ari we wamuroze? Ese imipangu ya Morgan ndetse na Nicky nibasha kuba yajya hanze, ikabasha kuba yamenyekana, muratekereza bizaba byagenda bite? Reka mbashimire mwebwe mwakomeje kubana natwe muri iki kiganiro. Ndagusaba niba utakanze subscribe kugira ngo uyikande, ndetse ufungure n'inzogera kugira ngo ibiganiro by'ubwenge bijye bikugereraho ku gihe. Dukomeza kugenda twiganirira kuri filime yacu Mwene Data. Mujye no muri comment mudusangize ibitekerezo byanyu, mutubwire uko ibintu muri kubibona kugira ngo ibintu birusheho kuba byagenda neza. Reka mbabwire ngo ciao ciao, naho utaha, ndabakunda cyane.